ni ikiganiro tubimenye tuganira n'abantu batandukanye hirya no hino mu gihugu bafite ibikorwa by'indashyikirwa bakoze cyangwa se bagezeho ku buryo wabigiraho nawe bikagufasha kwiteza imbere. Iki kiganiro mugikurikira kuri BTN TV buri wa mbere guhera ku isaha ya saa 10 n'igice kugeza saa 11 ndetse na buri wa gatandatu guhera ku isaha ya saa 10 kugeza saa 10 n'igice. Mukigezweho na Eric Nshimiyimana ku bufatanye na Eric Tech. Ntugacikwe. Ngo ikaze mu kiganiro tubimenye mutegurirwa na Eric Nshimiyimana ku bufatanye na Eric Tech. Uyu munsi turi mu karere ka Gasabo murenge wa Ndera turi kumwe n'umwe mu bagabo biyemeje kubera indorerwamo abumva yuko gahunda y'ibikorerwa mu Rwanda idashoboka abicisha mu mvugo ndetse n'ibikorwa. Reka nizere ko tugiye kubana nkuko mumaze kumenyera ni mu cya kiganiro tubimenye mugezweho na Eric Nshimiyimana ku bufatanye na Eric Tech. Uyu munsi nkuko mubibona turi i Ndera turi kumwe n'umugabo bamwita Ntibanye Ndera Elisam. Ibyinshi cyane yakoze ndetse ntabura kuba kari umwe mu bagabo b'abahanga kuko ni byinshi bakoze tutamenyereye. Ngira ngo hari imodoka cyangwa se inzu ngendanwa imwe tumenyereye tubona i Burayi, ngira ngo n'inaha ntabwo twatanzwe kuko nkuko mukomeza kuza kubona ku mashusho ni imodoka y'agatangaza utamenya imiterere yayo n'imikorere yayo. Akaba ari impamvu twamusiye kugira ngo ageze ku Banyarwanda impamvu nyirizina yatumye agira igitekerezo cyo gukora kino gihangano. Nakoze cyane kutwakira nkuko mwabivuze amazina nayo ngayo Ntibanyendera Elisam Salim, nkaba ndi umuyobozi uhashoboye pe Gatagara ishami rya Humura. Ni ikigo cyita ku bana bafite ubumuga bwo mu mutwe, si abana gusa n'urubyiruko. Rero nkuko mwabivuze kuko nyuma y'akazi umwanya wanjye ntabwo mpfusha ubusa, njya mu bukorikori butandukanye kugira ngo ngire ibyo nkora byibuze bigiraho bimvanaho bingeza. Dusobanurire Sam nyirizina niwe tuganire n'abanyarwanda babasha gusobanukirwa Sam ni muntu ki, ukora iki, noneho tubone kwinjira kuri nawe. Wakoze. Mwakoze. Ntibanyendera Elisam Salim ni umunyarwanda, ndi umugabo ndubatse, mfite umugore umwe n'abana bane mbyaye kabiri. Mbere yo kuza gukorera abanyarwanda muri kino kigo nabanje gukora ahandi ndi umushinga bita Mfurankuvure. Ni gahunda twavanye mu Buholandi tuzana mu Rwanda tuyishyira ku Munyarwanda, tubona irimo ifasha abanyarwanda cyane cyane nyuma y'ibihe bitoroshye u Rwanda rwaciyemo Jenoside yakorewe Abatutsi. Abantu benshi bari barakomeretse imitima, haba ku mutima no ku mubiri. No tubona iyi approach sociotherapy mu ndimi z'amahanga niko bayita, noneho turayizana kugira ngo ifashe abanyarwanda kwiyumva no komorana ibikomere byo ku mutima. Rero nyuma yaho nibwo naje kwinjira muri uyu murimo nkora. Nabanje rero gushingwa mu by'ukuri kureba ubuziranenge bw'ibitaro bishinzwe indwara zo mu mutwe mu Rwanda, mu Burundi, Kongo Kinshasa na Tanzania. Rero nizi ibintu bitandukanye, nizi ibintu bitari bike, nizi iby'uburezi, niga ubumenyi bw'isi, niga bya ekonomi, n'icungamutungo, niga iby'iterambere development, niga n'iby'ubuvuzi butaragera neza mu Rwanda, butarakoreshwa mu Rwanda, bita homeopathy. Ni ubuvuzi buri hagati y'ubwa gakondo n'ubwa medicine allopathique. Iyo numva ngo nize medicine homeopathique. Ibyo byose rero ni ibintu bifasha mu buzima bwa buri munsi, ni ibintu bituma nshobora gufasha abanyarwanda nk'umuryango ndimo kugira ngo byibuze turebe ko twaba mu Rwanda kandi tunezerewe. Bo nyuma yo kumva Sam wariwe n'inzira yaciye itoroshye, ariko cyane cyane kumisha ko wari mu bijyanye n'ubuvuzi cyangwa se kwa muganga, tubwire noho nyirizina uburyo winjiye muri iyi domaine ukanabibangikanya kandi ukagukundira. Kuko impamvu tuvuga ko byakunze ni uko hari byinshi wakoze kandi ba bantu babyinjiyemo bakabikora nk'umwuga wabo batabasha kugeraho. Wenda tukiri aho nagira ngo mbwire abadukurikiye, nubwo nakoraga muri ibyo bitaro bitandukanye ntabwo nari umuganga uvura, ntabwo navuraga. Ubwo buvuzi nize ntabwo mbukoresha mu Rwanda kuko ntabwo buremerwa, ntabwo burahabwa
umwanya ngo bukoreshwe mu Rwanda nari muri administration andi muri administration nyine nzenguruka aho hose nababwiye ndeba qualité ya service zatanga mu bitaro bitandukanye ibyo rero nkuko mwavuze ko bisaba umwanya munini kuna kazi navuga umuntu agomba kujyamo n'umutima wose ariko buriya nyuma y'akazi harandi masaha umuntu abafite nge nyuma y'amasaha y'akazi rero iyo nabaga ntari iyo mahanga ndi mu Rwanda ntakinakoraga nazaga muri ibi ntabwo nabyize mu byukuri byo kujya ngo njye mu ishuri nyige muri kiti cyangwa se mu manifeste nkayo ngameze nka Kiste ahandi ni ibintu nkunda rero mvuga ngo ikintu nkunda nkashaka buryo kinagishyira mu bikorwa kikava mu ntekerezo kikajya mu bigaragarira amaso y'umuntu ibyo ntumva ngo umwanya wanjye nyuma y'akazi mukoresha muri bino bintu rero birasa nk'ibitujyana uyu kuvuga ngo nubwo wigaga ibyo ariko nundi mwumvaga mu mpano yawe harimo no kuba watekinika rwose tekinike ni ibintu nkunda ni ibintu nkunda wende nuko musanya muri bingi bya sudire n'ibyubaji ni bya fotografi nabyo ibyo narabyize mu Budage n'iby'umuziki nabyo bibamo abantu benshi banzi kuri gitari banzi ku muziki ibyo bintu byose mbese bijyanye na tekinike numva bindi mu maraso nyine ngira ngo hari nuko umuntu aba yaravukiye ahantu atamuha uburyo bwose byibuze ngo ababyeyi banjye barabonye impano yanjye hakiri kare hanyuma bamfashe kuyijyamo neza ariko ibintu bya tekinike uko cyaba kimeze kose nkakibonesha amaso yanjye mfite ibikoresho nakongera nkakigukorera nkakikwereka uko cyakabaye yego twibutse cyane ngira ngo ubu noneho tutangiye ikiganiro nyirizina imbere yacu hano aho turi hari inzu igaragara inzu nziza cyane ibereye ijisho ariko igitangaje kinini ni uko twumvishe ko iyo nzu ishobora kwimukana yaba ibyubatse byose n'ibisakaye byose bikimuka bikajya guterekwa ahandi hantu cyangwa se ku bundi busitani butari ahangaha indira tubisanze yego watubwira neza uburyo niba ushaka kutubwira ku byo n'undi muntu aramutse akeneye kubaka iyo nzu yayubaka cyangwa se nyirizi n'undi muntu udukurikiye akaba afite ahantu akorera nk'uko niwe wakoreraga hano ukazi ko yashyuka muti igihe nzahavira nagena nkayishyira ahandi bwira abadukurikiye uburyo igitekerezo cyaje kugira ngo ino nzu ibiri hano imbere nk'uko naje kubinyereraho numva ngo mbere nakodeshaga nakoraga akazi ariko nkodesha hanze y'ikigo none nkabona mu byukuri amafaranga mpembwa y'umushahara ashirira mu bukode ukabona mbese ntacyo nsa naho ntacyo nkorera n'ingendo n'iki mbese bigasa naho ukwezi kurangiye nta kintu nzigamiye hanyuma rero nigira inama nshaka uburyo nabona aho kurambika umusaya noneho kuri byampa amahoro bigatuma ngira ikintu sagura nyuma y'ukwezi rero naje kuryama ntekereza uko nabona byibuze aho ahantu nashyira inzu nto yatuma mbaho mu buryo busanzwe ariko itasaba ubushobozi burenze nibwo naje kubona rero mbona ushobora kubaka inzu ishobora kwimukanwa mu buryo bworoshye saba abafure kuya mu byibuze bampe akanya gato nyiterekemo njyewe ndabikora nababwiraga ko ari ihema nari tante nshaka gushyiramo ndetse baranaseka cyane bumva ari blague hanyuma ndavuga nti rero ngiye kubaka inzu y'amatafari cyangwa se y'ibyondo cyangwa se ya sima cyangwa se y'iki ngiye kwimuka ni ugusenya ubundi nkahomba cyangwa se nkayisiga aho ngaho ukabona mu by'ukuri mbese nanone nkomeje gutakaza cyane noneho nigira inama yo kubaka inzu ikozwe mu bikoresho bikomeye mu byuma n'imbaho ku buryo yampa umutekano usesuye kandi mu buryo buhendutse rero nkora inzu nk'uko muri buze kuyibona ifite ibyumba hasi ifite ibyumba bitatu na salo n'igikoni n'igikoni kiri moderne ndetse na dushe na toilette noneho no hejuru hari icyumba kimwe ni icyumba cya kane kiri hejuru isa n'igeretse nyine mbikamo ibikoresho byanjye bitandukanye dukurikiye wenda kugira ngo bafashe kugira ngo ni inzu igaragara neza ifite icyumba ibyumba
ifite na salo yemwe ifite n'ububiko hejuru muri plafond ngira ngo wenda kumashora gakomeza kubibona ndetse iyo nzu irimo n'ibikoresho bigaragara ko ari bya gitekinisiye harimo studio harimo klimatizeri uyirebye ushobora kwibaza uti imiterere y'ino nzu niye muri make ndatwihuse hari udukurikiye avuga ati ntangi iyo nzu ndayishaka mu stand bwanje n'ukuri wayubatse kugira ngo ibe mahano cyangwa se hagize umuntu yikenera ushobora kuba wamufasha kugira ngo agere kuri iyo nzu nawe yifuza kugira ngo ayitunge mwakoze cyane nanone iyi nyitekereza ndashaka gukemura ikibazo navuga ngo cy'imiturire cy'abantu bafite ubushobozi buciriritse mu by'imiturire byibuze kugira ngo barebereho uwakumva yishimye ku buryo nawe yayubaka n'inzu rero mu by'ukuri ntabwo uyirebye ubona ari nini ukabona yahenda cyane bitewe n'ibintu biyikoze ariko mu by'ukuri ni inzu ihendutse mu buryo bushoboka kandi n'ibikoresho byayo ni ibikoresho dushobora kubona mu Rwanda mu buryo butworoheye ku buryo mu masoko ari hano mu Rwanda wabibona ntabwo ari ibikoresho bihambaye cyane bitaboneka nubwo byanga bikunda nyine byinshi biva hanze ariko byibuze dushobora kubibona hano mu Rwanda barabizanye ku buryo ku masoko tubisangaho rero ni ukuvuga ngo uwakumva ayikeneye ashaka nk'uko yubaka yanyegera rwose nicyo mbereyeho kugira ngo byibuze bifasha abanyarwanda kugira aho bava naho bagera mu bintu bitandukanye bo ngira ngo ni byinshi cyane bakeneye kwigiraho nk'uko tukomeza kubona hano dushobora no kwibaza hari inzu iri inyuma yacu ngira ngo niyo iri muri background hano dukorera ikiganiro ushobora kureba uti ni inzu ikindi ukavuga ati ni imodoka ariko ngiye wabashe kwigeramo ngira ngo no kumashobora kubibona ku buryo butandukanye ni imodoka cyangwa se ni inzu harimo wese harimo douche harimo n'igitanda ndetse harimo na nicyo nakwita nka salo ni byinshi cyane birimo ibikoresho byose dusanga muri ino nzu turi kubabwira no muri ino nzu iri inyuma yacu cyangwa se ino modoka ngendanwa tekereza rero yadusobanura ku buryo burambuye nta gitekerezo cyavuye n'impamvu nyirizina yatumye adukorera ino nzu tubona inyuma yacu mwakoze nyuma yo kubaka inzu yimukanwa nanone natekereje ku nzu ngendanwa ariko ibyo nabikuye mu Burayi aho ngenda nkazibona navuga nanjye mu Rwanda kuki mu Rwanda ibintu nk'ibi ngibi tutabigira kuko nakubwiye rero iyo ikintu nkibonesha amaso iyo ari ikintu gikoresha ubwonko kidakoresha imbaraga ndavuga iki kintu byanga bikunda nanjye nzagikora mu Rwanda nzagikora hanyuma nyishyire ahagaragara abanyarwanda bakibone ko mu Rwanda bishoboka ko hagira umunyarwanda wagikora kandi kimeze neza nk'icyo mu Burayi rero bo ngarutse mu Rwanda nagitekereje ndagishushanya mu mutwe nyishya no ku mpapuro ntangira kugikora nagitangiye mu by'ukuri umwaka ushize mu kwa mbere nkuko nakubwiye kubera akazi ntakunda kuboneka uko bikwiye nkaboneka amasaha make nyuma y'amasaha nkaza nkakoraho haba hajemo ikintu kirezo cya covid isa n'uhagaze kuko ibikoresho ngenda mbigura hirya no hino ibyinshi mbikura n'ahantu utakeka kuko nabikura mbikura ahantu ubone kamite ngo ni mwiyarara ry'ibyuma hano bakunda kugura ibyuma mu myuma cyangwa se mu njyamane niho ngenda nkabitoragura ndetse bakananseka ko baba batazi icyo ngiye kubikoresha ariko ngiye mba nzi kano kantu ngiye kugashyira hano hantu ngiye kugafunga hahandi kuko mba nzi umumaro wako buhoro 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 ngira kuri kino kintu rero kinzamo navuga ntibyibuze n'abanyarwanda benshi bafite ubushobozi ariko ugasanga bafite ubwoba bwo gusohoka gutinyatinya bwo gusohoka kujya kunezezwa cyangwa se kwinezeza hirya no hino mu Rwanda ahantu hafite ibintu nyaburanga akavuga ati ninjyayo biransaba kujya muri hoteli kandi mu mahoteli harahenze eze iminsi ibiri itatu kuyimarayo nzishyura ntenze hagenda ngegene n'abana bikunde se ugasanga ni ikibazo ndavuga ngewe rero ubu ngiye kubabera igisubizo kugira ngo mbubakire inzu ngendanwa irimo byose irimo igikoni ifite aho kuryama ifite ubwiherero n'ubwiyuhagiriro byose naho ushobora gutekera ibyo byawe naho ushobora kubika ibintu byawe bishoboka imyenda n'ibyo wahashye ukabishyiramo ku buryo wagenda ahantu nko ku mazi cyangwa se muri pariki uri kumwe n'iyo nzu ngendanwa byose ukabikoreramo
kandi udahezwe. Yego. Nibutse abakurikirana tumenye kugezwa na Eric Nshimana cyatumihunga na Eric Tech turi hano indera turi kuganira na Sam byinshi cyane yakoze byinshi guko n'umwakomeje kubibona arimo adusobanura imiterere y'ikontineri cyangwa se imodoka ngendanwa sinzi araza kutubwira izina ryayo nyirizina ariko twabo twahageze twabonye ko ari byose ibasha kujyamo ibintu byose niba ifite umuriro ndetse niba ifite impungenge iyi nzu yubaka ifite n'amashanyarazi nimvuga amashanyarazi nuko ushobora kujyana muri picnic hano harimo mwijima ninjoro ukabasha kufite umuriro ngira ngo wenda mbere ko dusoza yatubwira iryo koranabuhanga ririmo kugira ngo niba nawe ikeneye nibuze wenda uzabashe izo mpungenge zishire umenye ko ahuza aho yabi hose ishobora kwaka tubwiye n'uburyo ayo matara abasha kwaka n'iryo koranabuhanga ririmo. Ya mwakoze cyane. Ni ukuvuga iyo mvuga inzu ni ukuvuga ngo ibirimo ibikenerwa byose nyine byanganira bikunda n'urumuri rugomba kuba rurimo. Ni ukuvuga ngo haba harimo n'imeza ushobora gushyiraho mashini yawe ugakora naho wacomeka mashini yawe naho washarija amatelefone yawe. Ni ukuvuga ngo icyo mbese nk'icyo ukenera uri iwawe muhira nayo niko ikoze byose birimo. Ni ukuvuga ngo uwo muriro haba umuriro wa D70 volt urimo bitewe n'ibikoresho nashizemo kandi ibyo byose ni njye byikoreye uretse amapano nakoresheje niyo naguze hanze ama converters ni njye ya monta nkayashyiramo kandi akaba yujuje ubuziranenge ku buryo ushobora gutekaho n'icyayi kuzinyeri irimo ni ya gazi nayo maze kuyibona byose birimo mu buryo buri smart ni ukuvuga ushobora gukoresha umuriro cyangwa se ugakoresha gazi rero ni ukuvuga ngo abagira impungenge z'urumuri rwose biba birimo birifu kandi ni umuriro byibuze amasaha make umara amasaha 18 utajimije haba amatara mato n'amanini hanze n'imbere byose biba biri kwaka. Abanyarwanda twabisiza ko atazabasha kugera hano mu imurikagurishwa cyangwa se muri Made in Rwanda dushobora kuzasangamo ino modoka yacu. Niko ntekereza cyangwa se mukazasangamo n'indi iruta iyi ngiyi cyangwa n'indi ikoze ku bundi buryo kuko ubu muri jyewe hari mfitemo amapula menshi y'inzu zimeze gutya cyangwa se zaba zikora kuri ubu buryo mu buryo butandukanye. Ndimo ntekereza no kuzakora izindi ishobora kuba ari nka kantin mobile ku buryo ushobora kuyikora irimo byose irimo amafirigo irimo amakonjerateri irimo amakuzineri ku buryo wenda habaye nk'icyo runaka ushobora kugenda ukahaparika ugakora ibyo ushaka ukaba serivisi kandi by'isuku. Turutse ubikomora kuri ya nzu yawe. Umuntu ashobora kenshi dukunda gusura abantu gutya tukabaganiriza tukabona ibyiza bagezeho ndetse rimwe na rimwe tukanabishima tugakangurira n'abantu kugira ngo nabo bazi babikore cyangwa se bigire ku muntu twasuye kugira ngo nawe yiteze imbere agire ahava agire n'ahagera atagumye kwicara mu rugo avuga ati nabuze akazi. Harye umuntu ukora igihangano nk'iki ngiki hari imbogamizi mukunda guhura nazo ni izihe mbogamizi wahuye nazo kugira ngo iki gihangano cyawe kibashe kuba kimeze gutya niho hari igihe wubaka rimwe na rimwe ugasenya ugasanga wenda uburyo wa dizayininze akantu ugasanga ntabwo ugahuye niyo buryo na mezire zayo kugira ngo n'ugiye kubikora nawe uzavuga ati hano ngomba kwitonda iki ngiki wakibanjije yaguhuye nacyo njye ndashaka kugenda ntunganye neza ntaguye mu gihombo. Wakoze imbogamizi zose zirahari ni nyinshi. Icya mbere kubikoresha ubumenyi ndabufite bwo kuyikora neza cyane ndabufite ariko ibikoresho mba nkeneye numva ngo nakenera mu buryo nayikora mbese nkavuga ni rwose ndayihamije ntabwo mbibona mu buryo bunyoroheye nakubwiye ko njya kuzerera mu hahandi bagurisha ibyuma ndimo ntoragura bakumva ko ntuka indera muri karayesi bati umanza bya bintu byo muri karayesi biramukukiyemo kuko mba nzi icyajyanye nicyo ngendere nkabihorera ariko kubona ibikoresho n'ubu maze kubona tuwarete irimo iri demontable ni toilette iri demontable mu Rwanda ntabwo wapfa kuyibona ubwo nayikuye mu Bubiligi. Pompe irimo itwara amazi muri toilette itwara amazi muri douche itwara amazi mu gikoni mu Rwanda ni ya 12 volt mu Rwanda ntabwo wapfa kuyibona ibi byose nagiye mbivana hanze ni pompe nk'ubona amaze kubona ahantu nakoresheje imbaho nakagombye kuzifunika n'indi matière nahagombye kuba nakoresheje
nikoze muri mat na resini ariko nkizo produits chimique kuzibona mu Rwanda ahantu ziri ni muri Amerika ko ntabwo wagiye ngo baguhe imaseri premier nabo baguze hanze kandi wende ushaka quantité nkeye bisaba ngo byibuze ubitumize hanze ari byinshi cyane ubwo bushobozi ntabwo ndagira ariko ntumva ngo mbonye nk'isoko rigari cyangwa mbonye nk'abantu bakumva bari babikunze bakabifashamo ntumva ngo twakora ibindi biri smart kurenza ibingibi byujuje ubuziranenyeje na kurindi ibingibi nakoresha muri buze kubona nibyo nakuye mu Rwanda hano ngibuze nshaka kureka abanyarwanda ko muri bike dufite hari byavamo kandi bikamara umumaro nyawo mu buryo bufatika umunara mutashaka kugira ati nge nkeneye uburiburi bungana gutya gushyira mu bino bikoresho uri kuba wayi urumva tubimukorera ku buryo bwihuse rwose nabimukorera sinabi mukorera inkunga wenda waduha ni nk'imisi ngahe na meza ngahe ese ni imyaka ngahe kugira ngo umuntu ababonye iyi munzu iri nyuma yacu oya nta myaka urumva niba ubonaye nkuko navuze ngo nkubu navanga imaze umwaka nakubiye imbagamiza nageze za hagati kubera kino cyorezo yitwara hagaze ari amezi yose ndetse n'iyi minsi urabona nk'amaduka amwe ntabwo afungura bityo urabona nko mwaje masanga mu matora ejo nagiye kuri Dodoma sanga ntabwo bakora barafunze muramusanze mu matora musanze ibitanda bishashe neza ariko bitewe nuko turi muri guma mu rugo hano muri Kigali nta matora mwasanzemo ariko urumva ngo kuwa mbere niba afungura byanga bikunda nzagenda nzigure nzi kuko ni matora nyine nzakoresha bitewe na mezere zirimo n'ukuntu nyine mzifuza ibyo byose ni ngo niyo mpamvu bagiye bindindiza rero ngo nk'iyi mu by'ukuri mfite ibikoresho hafi yanjye ntabwo namara amezi abiri n'igice ntayiguha yuzuye neza irimo ibikoresho byose uko wabinsabye nuko na forume cyangwa se ishusho uyifuzamo wenda twenda kujyana ku musozo watubwira iyi kontineri twabonye ko ikururwa n'imodoka niba hari n'ikindi kintu cyakurura uratubwira ni yesi yakurwa n'imodoka ingana gute kugira ngo na wa muntu uri mu rugo yitungiye akamodoka gatoya cyangwa se nini amenye ngo nshobora kujya mu butembere n'umuryango wanjye nkajyana imodoka imeze gutya yewe nitwaje n'inzu yanjye wakoze iyi wenda ntagari kontineri ntagari kontineri ni inzu ngendanwa ubona mu ndimi z'amahanga bayita camping house cyangwa se camp cyangwa se caravan nyine nk'abayibonye babona ko ari nka kontineri ariko mu by'ukuri wayibonye wayigezemo mu inzu ifite ibyangombwa byose bishoboka ni ukuvuga byose birimo ni ukuvuga ko uyireba hano ubona ari nini ariko ntabwo iremereye bitewe n'ibikoresho nakoresheje ni ukuvuga ngo ya imodoka nto ni nini ishobora kuyitwara kuko ni ukuvuga ubungubu ifite ibiro 520 ariko nta mazi ndashyiramo ndavuga kuko ifite tanka y'amazi ugomba kugendana kandi tanki irimo ni litiro 120 za reserve ubwo ni ukuvuga nuvuga kugeza ubu ngubu ntabwo arengeje ibiro 350 kandi ivuwatiri ntoya urabona iriya modoka ntoya iriya benzi ndavuga irayitwara ishobora kuyishyiraho cyangwa nkashyira ku ishipi byose imodoka wayishyiraho yose ifite kariya kantu gakurura iragenda nta kibazo na kimwe wagira kiri kuri ino nzu yacu aha ifite amapine yego tuzi ko ikintu gifite amapine kigira na systeme de ferry yego icyo kintu kiba gitekerejeho muri systeme mu bigendesha n'amapine ntabwo ari byose bigomba kugira ferry ni ukuvuga ngo kigire ferry ishobora kuyishyiramo ferry y'amashanyarazi uyishaka nayo gushyiramo ariko iyi ngiyi ntabwo nayihaye kuko ntabwo iremereye ubundi muri tekinike keretse irengeje toni imwe n'igice niho byanga bikunda ugomba kuyiha free y'umwuka cyangwa se y'amashanyarazi kuko nakubwiye ngo iyi ngiyi ntabwo izarenze ibiro 150 rero ntabwo ari ngombwa cyane ko nayiha feri ubonetse ko umuntu abishaka ati uzashyiramo feri nayimushyiramo uko yabyifuza kose ni ibintu bikorwa ibibazo bijyanye na feri ndumvaho turasobanukiwe kubera karite cyangwa se uburemere bwayo hanyuma se ku bijyanye n'akagarurarumuri kugira ngo nibuze ikinyabiziga ikiri imbere cyangwa ikiri inyuma yayo kibashe kubona ko hari ikinye ikintu ibyo byose nabiteganije ifite amatara ndangaburumbarare kugira ngo byibuze nka nijoro ubone aho nyine uko kirumbaraye
n'inyuma naho hazajya tugarura urumuri hari ibinyoteri iyo mfashe feri w'inyuma yanjye abana ko mfashe feri iyo nyo gukatira hirya ibumoso n'iburyo ndabimwereka akabona ko nje gukata iyo bus iyo nje usubira byose byose biruzuye nta kibazo kirimo turi kugana ku musozo w'ikiganiro navuga ko kizagirira benshi akamaro ndetse n'abantu yaba umuntu ukeneye kuba ya tunga inzu yimukanwa ndetse n'inzu yimukanwa igendanwa inagenda kuri bamwe bakunda kujya kuri picnic akunyamo bitwaza ihema waza ugafata akazu nkaka ngaka ubundi ukajya ugashyira ku modoka yawe ukagenda wumva ufite umeze neza ufite n'umutekano harimo n'ibintu byose ntabwo ngo ndajya gutira toilette ndajya gushaka gukarabira ndashaka kurara ndashaka igitanda nkeneye ameza yo kuruhukiraho oya ushyiramo ibikoresho byawe byose ngendanwa niba ina fanta yawe ukayitwaza mu nzu yawe ubundi ukagenda hanze niba ari ahantu nyaburanga ukagenda wipije ibintu byose ubundi ugasura u Rwanda cyangwa se n'ahandi hantu wumva ufite umutekano ufite na security ngira ngo samo kugana ku musozo niba hari icyo wagomba message yaha abanyarwanda aduhe na contact ziwe n'ahantu uramutse mukeneye wamusanga ubundi tugane ku musozo w'ikiganiro mwakoze ndikwino kubashimira ko mwaje kudusura shimira n'abanyarwanda bose bagize uruhare kugira ngo izu yuzure imere nkuko muyibona ko byanga bikunda hari uruhare rwa benshi niyo mpamvu numva ngiye kubigira nk'umwuga twandikije no ku izina rya company twayise Orari Group byanga bikunda hari abantu bamfashije mu buryo bwa tekinike kuko ntabwo najya gufata icyuma genyine ntabwo najya gufata ponseze genyine haba hari abantu bandi hafi mvuga n'inzara ya biriya nkatiringa ibi nkora ibi n'ibi abo bantu nabo bagize uruhare rukomeye nabo ni ukubashimira ariko mbwira abanyarwanda bose aho bari ni ukuvuga ngo naje n'igisubizo cyabo rero bankoreshe abumva bafite ikibazo cy'imiturire mwabonye nyine inzu ushobora kwimukana tugeze ku nzu igendanwa rero ni ukuvuga ngo ibyo byose ni ibisubizo biri mu biza tujyana rero n'iterambere ry'u Rwanda cyane cyane no guteza imbere ubukerarugendo rero ni ukuvuga ngo ndahari kubwo abanyarwanda bose mwakoze Sam turagushimiye ngira ngo ni igitekerezo cyiza kandi kizima kuko hari benshi cyane bajya kubatekereza gukora picnic ariko impungenge zaho bari burare kutizera ahantu bagiye kurara kutizera ibikoresho byaho bagiye ndetse ngira ngo nanjye ndimo ko nanjye Sam uriya nanjye nshobora kuzaba uwa mbere kumukiraho kugira ngo nanjye njye ngendaho ngiye mu kigo kose ni karibu ni y'abanyarwanda bayikeneye bwira niryamira bucya nkomeza akazi ngira ngo nkangura kandi n'abantu benshi cyane bafite amateleviziyo twajyaga tubona televiziyo nyarwanda cyane n'ahandi hantu zigira inzu nk'izi ariko ngira ngo na Samu yaje aje gukemura byinshi cyane natwe rero tukeneye inzu nk'izi kandi tuzaza n'abandi n'undi muntu ukeneye wese yaza akagusanga hano ngira ngo ni hano intego hari ahandi hantu mukorera atari hano ni hano nabitangiriye ni naho ngibikorera ndumva byanga bikunda nahanga basanga nimero zawe se kugira ngo wenda bazaguhamagara rero abashaka nimero yanjye ngira nimero nkoresha kuri WhatsApp no guhamagara ni kutengwa ku SMS ni 0 7 8 7 0 8 4 9 niyo nimero banshakiraho haba ku manywa nijoro bambona isaha bagushakirye cyose bakona ngira ngo na nimero turaza kuzishyira kuri screen kugira ngo nawe n'umukeneye kubushobora gusubiza inyuma cyangwa se kuba wareba ukaba wamuhamagara ukamusanga kuri hano akabasha kuguha serivisi umukeneye ndagira ngo nkwibutse ko uramutse ushaka kwamamaza muri kino kiganiro waduhamagara kuri izo nimero tukabasha kumenyekanisha ibyo ukora nanone kandi uramutse ufite ibikorwa wakoze by'indashyikirwa bishobora gufasha sosiyete nyarwanda nabwo waduhamagara kuri izo nimero reka dusubire ubutaha komeza uryoherwe n'ibiganiro BTN TV igutegurira nawe ubutaha.